ibyo nabasha kuvuga ndabivuga mu ndirimbo ndaririmba sana uwo mwami ibendera ryiwe rizahora rizamuwe mu mitima yacu ibendera ibendera ryiwe rizahora rizamuwe mu mitima yacu ibendera ryiwe rizahora rizamuwe mu mitima yacu. Mana ishobora byose, Mana yaremye ijuru n'isi, Imana yateguye ubukwe itangiriro ryabwo. Uyu munsi duhagaze mu isezerano ryawe, ushimwe kuko uzi bituremera tukabyisangamo. Ushimwe ko wari uzi ko uyu munsi tuzaba duhagaze aha kuri aba bana bawe. Turambuye ibiganza by'umugisha kuri uyu muryango, kuva none dusabye ijuru ko rikinguka ku buzima bwabo. Waheze ijambo ryawe, waheze imbaraga z'umwuka we, waheze ubwenge bw'Imana, waheze intsinzi y'Imana, waheze umugisha w'Imana, kuko uri Imana ifite Imana. Uyu ni umugambi wawe, uyu ni umurongo wawe, ubu ni ubushake bwawe. Uzi ubikora tutakwinginze cyane. Mu izina rya Yesu Kristo turahamagaje ijuru ku buzima bwawe. Mana ushimwe, tukuzamura icyubahiro kuko ari wowe watangiye kandi uzahora, kuko ari wowe nyirabyo. Umugisha w'Imana ukinguke kuva uyu munsi wa none. Ijuru ribatahe, ubwiza bw'Imana bubabe, ubaheze ubwenge bw'ijuru, ubaheze umutima w'ijuru, ubaheze kumva kw'ijuru, kuzaniza uriya munsi. Shima Yesu kuko ubikoze, ni mu izina rya Yesu. Amen. Dukomere Imana amashyi twese bashobora kugira batanga abasanga baguruke abana bacu Imana bamugisha. Yesu murategereza gato hariya. Agaze ububasha bwawe no gukora kwawe kwinshi. Turagushimira kuri aba bana uje uyu munsi kugira ngo babashe guhabwa umugisha nawe. Turasabira urubyaro rwabo bazagira, ruzaba urubyaro rw'umugisha. Turasabira amatungo bazatunga bazabashe guhabwa umugisha. Turabasabira imirimo bazakora, iyo mirimo izahabwa umugisha nawe. Uhereye uno munsi bazabane nawe mu buzima bwabo bwose, bazaguhesha icubahiro, n'abazabakomokaho bazaguhesha icubahiro. Ni wewe dushimye kandi ni wewe turase, tubatuyeho umugisha uva mu kuboko kwawe, kugira ngo imbaraga zawe n'uburinzi bwawe birushaho kwiyerekana ku buzima bwabo, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Uhoraho Mana yacu turagushimira. Uri Imana y'amasezerano, uri Imana igirema bikaremeka. Ushimwe bw'uyu mugoroba igicamunsi turemeye. Usabira abantu umugisha, umugisha w'amajyana amazi, umugisha w'abagenda, umugisha bicaye, umugisha bakora, umugisha batekereza. Bahindura amasoko y'imigisha, bahindura amasoko y'ubwiza, bahindura ibicumbi by'umuhamagaro, kuko imbaraga zawe zingana. Reka umugisha wawe babeho, ibyo barabereye gukora w'Imana we ubisohoreshe gukiranuka kwawe. Reka ineza yawe ibabeho, reka bororoke w'Imana we, ikirutaho bagukorere kugira ngo bazakoresha amaso yabo, mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Mugiye agazira shumba nagira ngo n'ubundi twipange hano neza, kampuzi zindi
namwe muze hano. Ishusho y'Imana itagaragara yahishuwe n'Umwana wayo Yesu. Ishusho y'Imana itagaragara yahishuwe n'Umwana wayo Yesu. Abayumve mutambuke bya bitongera kudufata. Ubonye uwo mwana arabonye Data kandi muri we harimo ishusho y'Imana itagaragara yahishuwe n'Umwana wayo Yesu. Ubonye uwo mwana arabonye Data kandi muri we harimo ishusho y'Imana itagaragara yahishuwe n'Umwana wayo Yesu. Ubonye uwo mwana arabonye Data kandi muri we harimo ishusho y'Imana itagaragara yahishuwe n'Umwana wayo Yesu. Ubonye uwo mwana arabonye Data kandi muri we harimo ishusho
maze dusenga Imana ibindi birori birakomeye. None kumururage nibuka rusita wawe tuzamura amaboko twerekeza rero muri reception igiye kubera ayo tutikiza. Get a hand to go to it. Get! Don't get it. Bueno! Izi meta ni miringa ariko mugiye kuzambikana nk'ikimenyetso cy'urukundo, ariko urukundo nyarwo Imana izakomeze irubakemo kubw'imbaraga z'umwuka wera no kumvira ijambo ryayo. Imana ibahumurije. Nyemere dusenge. Uwiteka Mana, turagushimiye uyu munsi udasanzwe kubwa byishimo na Monique. Turasenze kugira ngo ko bwije nuko bukeye imbaraga z'umwuka wera zabashoboze kugendera muri uyu muhamagaro ushize mu buzima bwabo, bakunezeze nabo banezerwe. Icyo rwere ari icyawe iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Just pick one. Hanyuma niba uvuga mu Kirusiya biremewe nta kibazo.
Hey, my love. Today is finally the day I had to fun waiting for. Seeing you now, wow. You look breathtaking, so stunning, so beautiful. From the first day we met, I knew my soul had found its home. I vowed to stand by your side through every season of life, through sunshine in storms, through joy, challenges, and just as the night needs the stars and the day needs the sun, I need you. I promise to love you, honor you, cherish you from all my days. You're my blessing, my peace, my greatest joy, and my best friend. I promise to love you today, tomorrow, forever, and always. Ikicho na nje kirani ntusibye ko atari kiri kubwirwa nyine ariko reka tumukomere mu masimani biracyarimo. Oh, may God be the center of our marriage and the God of our hearts. Amen. Wow. Nakaze cyane. Iyi mvugo Monique yayumvise yose ko yakabaye. Imana igumugisha. Hi, mi amor. It's finally the day we've been waiting for. Please listen to what I'm about to tell you. I promise to love you and your family, respect you, and stand by your side for the rest of my life. You make me feel safe, understood, and deeply loved. And I vow to give you the same in turn. With you, I have everything I need. You make me feel like a queen, even on the days I don't feel myself. Thank you for your patience and your loyalty towards me. You see me in ways no one else ever has. And you love me in ways I never knew I needed. I vow to protect our love, to listen with an open heart, and to always be a safe place. You're my soulmate, my partner, and the love of my life. I love you so much. Wow. Abantu batateretse mu cyongereza mwihangane. Abicubahiro iteka byose mu izina rya Yesu. Amen. Tora impeta y'umukunzi wawe hanyuma John ni umuririmbyi cyangwa ni umusizi cyangwa ukoreshe icyo waduteguriye. Okay, the floor is yours now. Kuva aya magambo y'ukuri zagukunda iyi mpeta nkwambitse tubereke ikimenyetso cy'urukundo twatangije uzahora hagati mu mitima yacu. Imana izakomeze dushigikire, izabane natwe umunsi ku wundi, zakubaha, kubahishe, kugira uw'agaciro mu rungano, mu muryango ndetse no mu bwoko. Imana ikomeze ibane natwe. Ihangana rebe bufu muye sibyo hari ahantu biri kugira ngo speech yateguye tuze kuyumva. Hello my love. Okay, uraba umwabike rakoze. Hello my love, it's me again. Thank you for being my best friend, my confidant, and my love, and the love of my life. Today I stand before you, promising to be your sanctuary in the storm, your haven of peace, and your source of unwavering support. I vow to listen with an open heart and to share my dreams and fears with you fearlessly. I promise to be your cheerleader, your partner in growth, and your anchor when life's water gets rough. With you, I have discovered the true essence of love, and I pledge to cherish and protect it with all that I am. I vow to love you unconditionally, to choose you every day, and to honor the sacred bond. I couldn't have dreamed of someone as amazing and special. You are life's joy. You are my delicate rose. You are my life jacket when I feel like I am drowning. You are my
sweet favorite and your greatest gift I have ever received. I love you with all my heart and I can't wait to spend it forever with you. izi mpeta nk'ibimenyetso by'urukundo imitima yabo uyuzuze urukundo John arasa n'ufite umuvuduko bana John afite umuvuduko genda buhoro hanyuma abaririmba namwe mwakomeza kutunyirizaho buhoro ntabwo twirukanse no munsi wanyu buhoro Yes. Sing it.